Mana mu izina rya Yesu dukunda turagushimiye muri iki gitondo ko tugize umugisha wo kumwira kandi ko kuvuga no kuvuga imirimo yawe nicakuzanya hano ku isi uzubane natwe abazumvira ijambo ryawe Mana bazakizwe naryo kandi iri jambo ryawe ndabizi kuri uzuri herekeza urakoze kuri kumwe natwe nimwiza tubisenze amen amarezi nanjye nitwa Pasteur Mukongo Bahanda Jean mwitoro rya DPR karere ka Musanze muri paruwasi ya Bukane ku mudugudu wa Kabaya aho ne dukora umurimo w'Imana ndagira ngo dusangire ijambo ry'Imana mu butumwa bwiza nk'uko bwanditswe na Yohana ibice 10 n'umurongo wa 17 harimo ijambo rivuga ngo igituma data nkunda nuko ntanga ubugingo bwanje ngo musubirane iri ni ryo jambo natekereje ko tuganira hejuru yo gutanga ubugingo Bibiliya ijambo ry'Imana kuva mu itangiriro kugeza mu byahishuwe umugambi w'Imana ni ugutanga ubugingo ku bantu umugambi wayo n'intego nicari carazanye Yesu ni umugambi gusa wo kuzana ubugingo kwa ngo guhereza abantu bitewe n'uko abantu bari barabuze kandi bari bagufite kuva mu isezerano rya kera Imana irema Adamu na Eva ibashize muri Edeni bamaze gucumura batandukanye n'Imana ahari ubugingo basa naho babuze ahari ubugingo basa naho bahavuye ahari ubugingo basa naho batagihari bituma Imana igira umugambi umugambi wayo yari ifite kwaruka ngo ibashe gutanga kandi ubugingo nico chatumye Imana itekereza uburyo n'inzira n'umugambi wo gukiza umwana w'umuntu kugira ngo yongere kandi muhereze iki ubugingo Yesu avuka mu isi abantu bamubona abantu batekereje yuko aje kuzana kandi ngoma y'abaroma nibyo cyane abantu bari bishimiye yuko bisomye mu ijambo ry'Imana usanga Matayo uko yamwanditse nuko Luka yamwanditse nuko Mariko yamwanditse abo bose bari kubandika bagaragaza uburyo azaza ari umwami wo kuza kubakuraho igitugu cy'abaroma bari babayoboye ariko Yohana we agiye kumwandika bisa naho atandukanye na bene se uburyo yanditse iwarandika ajya kwandika mu gice cya mbere n'umurongo wa mbere aravuga ngo mbere na mbere hahozeho jambo kandi uwo jambo yahoranye n'Imana amenya kera k'Imana kandi kera kiwe amubona ndetse avuga yuko mu byaremwe byose nta na kimwe kitaremwe n'uwo jambo iwe ntiyamubona nk'umwami iwe ntiyamubona nk'umuntu uje kubakura mu bata bw'abaroma ariko abona nk'umuntu uje kuzana ubugingo kandi ngo yongere buhereze abari barabubuze nicyo gituma yanditse mu gitabo kiwe cya Yohana igice cya gatatu n'umurongo wa 13 aravuga ngo nk'uko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese ahabwe ubugingo intego ya Yesu n'umugambi wayo ni ugutanga ubugingo abantu bakeneye ubugingo abantu barifuza ubugingo abantu barashaka ubugingo kuye gusa ko wabushaka mu buryo butandukanye ariko Yohana aravuga ngo uzamwizera wese kugira ngo ahabwe ubugingo arogera kandi wundi Yohana aravuga ngo yaraje kugira ngo abe babone ubugingo kandi ngo bwinshi ndabyibuka hari umunsi nigeze gusura umuntu musura afite ibibazo byinshi asa naho rwose ashobowe asa naho nta na kimwe ashoboye yumva ubuzima bwiwe bwahagaze ndetse n'imirimo yari afite yo gukora yumva ko yari yafata icyemezo cyo kuvuga ngo reka yihagarike yicareje munsi yumva muri we nta buzima gifite nta bugingo kandi Imana icyo yadutumye na rekomandasiyo Yesu yaduhaye ni ugutanga ubugingo kuri bene data batabufite turaganira turavugana ambwira ibibazo afite ambwira intimba afite ambwira ibisiba afite ambwira ikituma adasubira ku kazi ibyo byose ari bivuga ku mirimo yiwe ariko bigeze aho ngaho muganira ijambo ry'Imana muganira ijambo ry'Imana mwereka ko Yesu afite byose mu kuko kwayo kandi umugambi wayo ari ukutugirira neza
yarabuze ubugingo ntiyaragisinzira yarabuze ubuzima ntiyarakirya yarabuze ubugingo nta mahoro yarafite mu mutima wiwe ariko uwo munsi tumuganira ijambo ry'Imana asubizwa mu imbaraga n'ubu ngo bashima Imana arabwo ati rwose ndumva ubuzima bwanjye bugarutse Yesu aha niho yanditse muri iki gitabo ciwe Yohana aravyandika aravuga ngo icanzanye cyangwa icyo data nkunda icyo data nishimira icyo data nkeneho ngo nuko ntanga ubugingo bwanjye abantu ndi bari mukenera gutanga ubugingo abantu bagakenera ibitangaza bihambaye ariko ndibamere ntibumve ko bagomba gutanga ubugingo bwabo kubwa bene se kwa ngo babashe kugira gute babashe kubaho icyazanye Yesu icyamukuye mu ijuru nugira ngo atanga ubugingo kandi yarabivuze aje kuzamuka ajya mu ijuru asezera bigishwa biwe arababwira ngo uko data yari yarantumye ku isi uko yari yarantumye nanjye ndiko mbatumye ngo mugende mu isi hose icyo muzakora nta kindi mbabwiye muzabwira abantu ijambo ry'Imana kandi iryo jambo ry'Imana nta kindi rizabafasha nukugira gute nukubahereza ubugingo kugira ngo bongere kandi bagire ubugingo kwa ngo bongere kandi basubizwe mu bugingo abantu bari barabubuze ariko Kristo cyo yatuzaniye no gutanga ubugingo natwe igituma turiho icatumye dusigara icatumye turiho no gutanga iki ubugingo Yesu arababwira ngo igituma data nkunda igituma data nkunda igituma data nitaho igituma data ashishikara kumpereza imbaraga nuko ntanga ubugingo bwanjye kandi nkabuhereza abatabufite uriya abantu bakunze guta Yesu yarabivuze aravuga ngo biroroshye ko umuntu apfira umukiranutse ngo ariko ntapfira umunyabyaha iyo natwe tuje gukora ibintu byo gutanga ubugingo hari igihe ubona umuntu ukabona ngo uyu ni ukwiriye ubugingo wabona uwundi ukabona atabukwiriye ariko siko bimeze uriya wese udafite ubugingo uriya wese ukeneye ubugingo uriya wese utekereza ko iwe atabukwiriye Imana yubona ko ibukwiriye kandi niyo mpamvu gutuma ngo ugere utanga ubugingo dusomye ijambo ry'Imana mu gitabo cy'umuhanuzi Daniyeli umwami ngo atumira abakuru b'ibihugu barenga 120 bose ngo baraterane bafite umunsi mukuru bicaye batuje bamerewe neza barya banywa igihe bari kunywa arasindara mu bintu bikomeye yatumiye n'inshoreke ngo aja kwibuka yuko yazanye ibintu yanyaze i Yerusalemu kandi muri ibyo bintu yari yarazanye ngo byari ibintu bishinganwe by'Uwiteka arabizana ngo arabikoresha abikoreshe kunywa inzoga abona ikiganza cyanditseho kirandika ngo menemene tekeri uperesi akibibona ngo amagufwa yiwe ngo atangira guhinda umushitsi hariya yayiricaye ubwoba buramufata ibyari birori bihinduka iki umuborogo ahamagara abafumu ahamagara abarozi ahamagara abanyabwenge ahamagara abakonikoni arabwira ngo ibi nabonye ni mubisobanure nimutabisobanura mwese murapfa nimutabisobanura mwese ubuzima bwanyu burahagarara Bibiliya itubwira iki biratubwira ngo abantu bose birabayobera abantu bose bicara bafite ubwoba ari abanyabwenge ari abarozi ari abakonikoni ari abapfumu bose ngo ntiyaboneka umuntu n'umwe ubasha gusobanura icyo kiganza byanditse umwami ngo ahinda umushitsi n'abandi bose bari kumwe nawe muri ibyo birori babura umuntu wagira gute wabisobanura ariko yuko Imana ifite gutanga ubuzima ku bandi bantu barava ngo hariho umuntu witwa Daniyeli ngo wuzuye mu mwuka w'Imana zera baramutumiza araza Daniyeli ngo ahageze asenga Imana arangije gusenga Imana abwira umwami iby'inzozi yarose cyangwa se amubwira iby'ikiganza cyanditse amubwira uko bisobanura byose arangije kubimubwira ijambo rashatse kuvuga nuko ngo abantu bari biciye aho ngaho bose harimo abantu babarozi n'abapfumu n'abanyabwenge bose bari bagiye gupfa ariko Daniyeli abonetse atanga ubugingo kuri abo bantu bose abwira umwami ngo abantu bugira icyo batwara Imana yo mu ijuru dukorera Imana dusenga Imana twizeye ibasha kuzisobanura wewe aba basore tugira icyo batwara aba banyabwenge tugira icyo batwara naba barozejo bazagira gute bazobona imbaraga z'Imana ahubwo ubugingo nibwo dushaka kubiba muri bo bose ntagira numwe upfa bakizwa ku bwande ku bwa Daniyeli abahereza ubugingo
igituma data nkunda nuko dutanga ubugingo kubatabikeneye kubatabifite kubatabushaka ariko twebwe kubera yuko twahamagawe n'Imana twebwe tubibatsindagira ngo bigakunda kubera imirimo n'ibitangaza Imana iba yadukoreye dusomye ijambo ry'Imana mu gitabo cy'Itangiriro bitubwira ukuntu Yosefu avukana na bene se bari 12 Imana ngo imuhishurira ukuntu bizagenda ukuntu bene se bazamwikubita imbere ukuntu bene se bazamupfukamira atangira kurotorera se na bene se ngo bamugirira ishyari umunsi umwe ngo bagiye kuragira umukumbi ise ngo atuma Yosefu atigenda uje kureba bene so iyo bari aragenda ngo agenda yikuragi bagemuriye afite ibyishimo afite umunezero yumva rwose abakumbuye ashaka kubabona abandi ngo bamubonye baravuga ati dore karosa araje zanzozi tuzareba uko zizasohora zanzozi yarese tuzareba uko bizagenda abagezeho ibyo bamukuriye ni byinshi twese tubisoma mu gitabo cy'Itangiriro baramufata baramugurisha baramujya agenda ajya ahinduka iki imbata abakwafara w'imyaka amukorera ariko ngo afite isezerano ry'Imana afite ubuzima hagati muri we Bibiliya tubwira ngo nibintu byiwe byose bya Farao byose ngo bigenda neza kubukuboko kwa Yosefu yaraho ngaho muri rugo rwiwe imirimo yose yakoraga ibintu byose yarashinzwe umwami kugeza igihe amwegurira ngo ibintu byose byo mu rugo ati cyo uzategeka n'icyo uzakora cyose ni wewe nta wundi kugeza igihe mu kapotifa yamwifuje azangira kumwifuza ashaka ko basambana arabyanga yuko muri yari afite mu bugingo adashobora kwanduza baramuboha aja muri gereza ageze muri gereza ahasanga abasore babiri nabo bafunzwe bazira ibyaha undi baramubesheye barota inzozi barangije kurota inzozi Yosefu ngo abarotore inzozi zose uko bazirose uko umuntu yarose inzozi nuko yazimusobanuriye abariko bibagendera umwe yarayibwami aragenda ashira ibwami arongera kandi akora imirimo kiyo yarasanzwe akora arayikora bukeye umwami ngo araryama arasinzira bisanzwe kuko umwami ahora asinzira mu cyumba ciwe avuye mu mirimo yiwe araryama arasinzira arangije gusinzira inzozi ngo zimuzamo ararota abona inka zirindwi zibyibushye abona n'izindi zirindwi zinanutse abona amahundo ananutse abona nayanda byibushye arangije ngo abone zirya zibyibushye ko zegera zirya zinanutse zirya zinanutse ngo zirya zimira za zindi zose zibyibushye zose zirazimira zirangije kuzimira umwami ngo ahindishwe ubwoba n'inzozi yarose arongera n'ubunawe atumira abapfumu atumira abarozi atumira abanyabwenge atumira abantu bose atekereza ko bashobora gusobanura inzozi ababwiye ati kandi inzozi nageze gute nazi uyobowe nimuzisobanure abantu bose ngo bahinda umushitsi imirimo irahagarara abantu ntibagira icyo bakora bitewe n'iki bitewe n'icy'umwami yarose byamubujije amahoro ariko nabo bananirwa kugira gute kuzisobanura ariko mu ijuru dufite iki Imana itanga ubugingo dufite Imana itanga ubugingo Imana itanga ubuzima abatabufite bakabasha kuburonga Bibiliya tubwira ngo umwe mu bantu baraho ngaho w'ibwami aravuga ati ndabizi ati ndabyibutse ati hari umuheburayo uri muri gereza wansobanuriye inzozi kandi uko yazinsobanura niko zagenze ahubwo ati nimugende mumuzane baragenda ngo bazane Yosefu bamukura mu nzu y'imbohe bamaze kumukura mu nzu y'imbohe Yosefu ngo araza ahageze afite ubwoba ahinda umushitsi atekereza ati hanje hararangiye birashize naho kumbe muri we abitsemo ubugingo bwo guhereza abandi bantu kugira ngo babashe kubaho Bibiliya tubwira ngo Yosefu ahageze umwami yabuze amahoro abapfumu n'abarozi n'abakoniko nabo babuze amahoro bose bafite ubwoba yuko bagiye kwicwa umwami Yosefu abwira umwami ati mwami ati ntugire icyo batwara Yosefu ngo afata umwanya arasenga Imana arangije gusenga Imana araza amubwira inzozi uko yazirose zose kandi amusobanurira n'izo nzozi imyaka 7 y'uburumbuke bazeze imyaka myinshi imyaka 7 y'inzara
bazahinga ntibagira ikintu na kimwe gitorwa arangije arabwa ati se twabona hehe umuntu wuzu uyu mwuka w'Imana kuyu nguyu abari burari bari bupfe abantu batekeza ko bari bupfe bose barahaguruka basura mu mirimo ya Yosefu ati ntagira icuba twara ntagira icuba koraho ati yuko ejo Imana izagira kubamurira ikibamarira Imana izongera kandi hindura imitima yawe cyo twasoma ijambo ry'Imana bene se ngo baramanuka bose inzara yabakubita ya myaka 7 y'inzara igeze abantu bose ngo bamanuka kujya guhahira mu Giputa bene Yakobo baramanuka nabo bamenya ko mu Giputa hari ibiryo bamenya ko mu Giputa ariho bahahira bamenya ko mu Giputa ariho haramaramuko baramanuka baraza ngo bahageze Yosefu ngo bakubisa amaso arababona arabamenya akaza bati nguyu Dani nguyu Naftali namagambo baganiriye bamugurisha bamuta mu rwobo yose filime ngo irongera kandi rigarura ariko imaze kwigarura iwatekeze cy'Imana yamuzaniye aho ngaho bene data haraho Imana itugeza hari ntambwe Imana iduteramo yamara kuhatugeza ntitwibuke ko ari Imana yahatugejeje ntidutekeze ko ari Imana yatumye tugera aho ngaho ariko aho Imana ikugejeje ahariho hose uko hameze nukugira ngo utange ubugingo ku bandi bantu batabufite Yosefu amenya yuko ari Imana yabigambiriye ko azatanga ubugingo kuri bene se baza bafite ubwoba bene se baza bashonje bene se baza birukanga babuze iyo bajya bikoreye amaboko bavuga ati turabona hehe ico twabasha kugaburira ingo zacu ariko Yosefu wahamusanze amenya neza ko ari bene se arabirondorera ababaza kwisaga ihari Yakobo ababaza na Benyamini kwa gihari murumuna we bavukanaga arababwiye ati mugende muzuzane data arabirondorera arababwira arangije kubibwira bibiri tubwira iki iratubwira ngo amaze kubirondorera ngo bose batangira gusubiranamwo nubwo ariko Yosefu arabwe ngo ntimugire ico mwitwara ntimugitonganire mu nzira mundi miziki nyamahanga araba ngo musigombane njiyani timurwarire mu nzira ngo mutongane mu bwo ngo niwabiteye oya ahubwo icyakozwe niki ni Imana yabikoze kugira ngo igiye nk'iki ngiki muzoba mwarabuze ubuzima mwarabuze ubugingo kugira ngo Imana ibashe kudukoresha kwa ngo mubashe kubaho ico data nkundira ico data nishimira nuko ntanga ubugingo bwanje nta kindi Imana yaduhamagariye no gutanga ubugingo bwacu Yosefu atanga ubugingo kuri bene se bari babuze kandi baramukoreye ibintu bibi cyane ariko amenya ko ari Imana yabikoze nico gituma Yakobo yavyanditse araba ngo niba tugeragezwa nkuko Imana ibishaka ngo nimureke kwihangana gusohoze umurimo wako bene data gutanga ubugingo ntibyoroshe gutanga ubuzima ntibyoroshe ariko umurimbyi yaravuze ngo tugenda tubiba kandi turira tubibira umwami tubabazwa n'abarimbuka ariko tuzahozwa naza dushize agahinda nimureke dutange ubugingo ku batabufite nimureke dutange ubugingo ku bantu bafitse intege ndabyibuka mu 2009 hari umubyeyi wigeze kumpamagara mu gitondo kare kare nari nkiryamye saa 12 arampamagara ambwira ati Pasteur ndagushaka numva ngukeneye ngira ngo nibisanzwe nambwa nti ntacu ni hamara gukenagira gute ndaza nkurebe yaza aho ngaho iminiti nka 20 ishize arongera kandi arampamagara ati koko ugeze hehe nibaza ati uyu mudamu wampamagara iki gihe niki kandi nabonaga ari umuntu wifite nabonaga ari umuntu wishoboye nabonaga ari umuntu rwose urebeye inyuma ntacabaye mudamu arambwa ati nyamuna nyamara itabu uwo muntu ashobora kuba afite ikibazo ndabyibuka uwo munsi nageze muwe saa 12 za mu gitondo ninjiye muri salo mbona asa naho yaraye muri salo yabuze amahoro yaraye yarira ambonye aho gutangira kuvuga no kumbwira ibibazo afite atangira kurira ariko nanjye narebe inzu arimo narebe n'igipango cyuzuye narebe ukunda ameze
kavuga ati uyu nawe arijijwe n'iki niki kimurije bene data hari abantu bakeneye ubugingo hari abantu babuze ubugingo hari abantu bifuza ubugingo hari abantu bakenewe ngo baganirizwe kugira ngo ubugingo bwabo bwongere kandi bugaragare hagati muri bo ararira kuva saa moya tugeza saa yine gihayarira afite ibibazo bimurenze yabuze uko abigenza yambwira ikibazo akarira yambwira ikibazo akarira ngo mwitegereze mbona koko afite ikibazo kitoroshe abimbwiye araganira arambwira agezaho Imana iramufasha abasha kwimetrize ambwira ibibazo afite kandi abimbwira tutafitanye amasano tutaravuye no mu karere kamwe nta hantu nahamwe gusa yarambonye ahantu turi mu bateraniro dusenga tuvuga ijambo ry'Imana yumva bimwinjiyemo ngo amare kugira icyo kibazo atekereza umuntu yagitura n'uwo yakibwira arampamagara icyo kuri Imana iradufasha iradukoresha uwo munsi navuyemo saa saba ateza amaboko avuga ati nushe kubugingo bwanje bugaruka tuganira ijambo ry'Imana mu gitabo citangiro mu gitabo cyo kuva umunsi Imana ibwira abanyesiraheli ku 14 no ku murongo wa 14 bivuga ngo nimukomeze mugende urantakira kubera iki kandi imbere hari inyanja inyuma hari ingabo za farao iruhande hari imisozi ari ku Imana yavuga ngo mwebwe nimukomeze mugende niryo jambo namubwiye nubwo inyuma hari ibintu bikomeye imbere yawe ukabona ni inyanja ntanziri hide iburyo ni bumoso nta shuti nimwe ishobora kukwegera ariko wewe komeza ugende imbere harimo ubugingo yuko umwanditsi w'abaheburayo yaravuze ngo twebwe ntidufite gusubira inyuma ngo tuzarimbuke ariko dufite kujya imbere ngo tuzakize ubugingo bwacu muganira iryo jambo ry'Imana mbiba ubuzima hagati muri we tugejeje saa tanu saa sita mbona umudamu atangiye guseka mbona umutamu atangiye gutega amaboko aravuga ati nuvishe ko ubugingo bwanjye bwongera kandi gusubirana bibiliya yatubwiye ngo igituma data nkunda nuko ntanga ubugingo icyo dukenewe icyo twifuza icyo Imana idushakaho ni ugutanga ubugingo bwacu tukabutanga kuri bene data batabufite kandi tukabutanga udatekereza kuta akaba ari uwuhereza bibiliya ivuga ngo se nidukunda abo abadukunda ngo ntabo tsaho dutandukaniye n'abise nta nahamwe yuko nabo barakunda n'abise barasengerana bagakundana ariko twebwe itandukaniro ryacu nabize nuko dukunda abadukunda tugakunda n'abatabadukunda ndetse tukagerekaho no kubasabira bibiliya ni kwidusaba tukanabasabira tukabasengera aho niho hari itandukaniro ryacu n'abuhanze urukundo rwacu n'urwabuhanze niho rutandukanye bariya bose badafite ubugingo nubwo bagutuka nubwo bakugirira nabi nubwo bakuzana ibimeze gute ariko twebwe icyo dushinzwe ni ugutanga ubugingo ubyibuke Yesu yatanze ubugingo kugeza ku muntu utawanyuma ku musaraba yatanze ubugingo kugeza ku muntu utawanyuma kandi akabuhereza abandi abaye bamutuka abaye bamusebya abaye bamucira amacandwe abamucira urubanza nta cyaha na kimwe yakoze ariko akanga agatanga ubugingo akaba ati njye wicanzanye nico data yantumye kwise ni ugutanga ubugingo kugeza ku musaraba ari kumwe na bya bisamo bimbwa ati wewe tuko twazize ibyaha byacu naho wewe umwana w'Imana niki wazize ibisambo byonyine bitangira kuvugana ibisambo byonyine bitangira kuganira bivuga ibitari byatako koko nawe tuko twaze uyu uramuhora iki ariko Yesu amubwira ijambo rikomeye arambwa ngo mukandi kanya turabana muri paradizo y'Imana Imana ishimwe Imana idufashe Imana iduhereze gutekereza gutanga ubugingo kubata bufite Yesu yatanze ubugingo kugeza ku muntu utawanyuma azutse atanga ubugingo yazutse asanga abantu bose bacitse intege asanga abantu bose ibyiringiro byagize gute byashize asanga abantu bikingiranye mu mazu ntibabasha gusohoka asanga abantu bari ko baravuga gahoro ariko yukore maze kuzukana undi mubiri atari wa wundi ngo agasanga hagaze hagati muri bo akabwira ngo amahoro y'Imana babe muri mwebwe abikora gutyo inshuro nishi igitangaje nuko ngo yabaganizaga yigeze kujyana n'abantu bagiye mausi
bagende bavuga ibya Yesu bagivuga ibya Yesu nawe ngo ahagara ngo ajyana nabo bagende baganira ati uwo muntu bimeze gute ababaza uko byagenze ababaza uwari nawe ngo akomeza kubaganiriza kugeza ngo aho binjiye mu nzu ngo azana umutsima arawushimira ngo akiwumanyagura amaso yabo ngo arahezwa bumva ubuzima bwagarutse bumva ubwingo bwagarutse avuga ati uzi ko ari Yesu bamaze kumenya ko ari we ngo Yesu akandasakandega gute aragenda icyo dukenewe icyo twifuzwaho icyo ijambo ry'Imana ridusaba no gutanga ubugingo ku batabufite no gutanga ubugingo ku bantu benshi batabufite uko yaba ari kose twebwe turasabwa gutanga ubugingo dusoza kuri Stefano umuntu w'Imana utarigeze gukora icyaha n'umunsi n'umwe Stefano yatanze ubugingo bwiwe akaza butera abantu bakamutera amabuye intumwa za Yesu bakamutera amabuye kandi bamushinja ibinyoma bamushinja ibitari byo ariko bamutera ibuye akababwira ngo data ubababarire kuko batazi icyo bari kubakora arinda cyikana agihaye basabira imbabazi kugira ngo babashe kubabarirwa kugira ngo babashe kwezwa kugira ngo babashe guhejeshwa amaso bamenye ibyo haye bakora arababwira ngo data ubababarire kuko batazi icyo bakora iki jambo ry'Imana ridusaba ni ugutanga ubugingo tubutange kubadukunda tubutange kubatabikeneye tubutange kubatabizi bazamara kumenya neza ko bafite ubugingo nibwo bazamara kumenya neza ko turi abana b'Imana nyazo bene data icyo mbasaba icyo mbingingira icyo mbifuriza ni ugutanga ubugingo tugende dutanga ubugingo kuba tabufite abari bo bose dutanga ubugingo paho nicyo gituma giza ngo uje nashikaga mu bayuda ngo nkaba umuyuda kugira ngo mbashe kwiyorosha rwose ati nashika mu bakomeye ati ngasa n'ukomeye ati nashika mu boroheje ati ngasa n'uworoheje kugira ngo abone uko ubuginga butanga ku muntu uwo ari we wese babonanye mu mirimo ukoreramo urwego urimo aho utuye icyo tukwifuriza ni ukugira ngo ubashe gutanga iki ubugingo dukeneye kutanga ubugingo ku muntu uwo ari we wese utabufite utarobanuye udatoranije udatekereza ngo uyu nguyu ariko utanga ubugingo ku batabufite Yesu aravuga aya magambo muri Yohana aravuga ngo igituma data ankunda nuko ntanga ubugingo igituma data dukunda igituma twitaho nuko dufite ubugingo muri twegwe kandi tugomba gutanga harahandi Pawulo yigeze kwandikira Biroma aravuga ngo nta kindi turusha abayuda ngo nuko twabikijwe ngo ibintu by'Imana kandi nta bindi by'Imana twabikijwe n'ubugingo twabikijwe muri twebwe tugomba gutanga mu bandi tukabuhereza abatabufite tukabuhereza ababukeneye tugashakisha abantu tukabahereza ubugingo Yesu yavuze ngo abarushe n'abaremerewe nimuze munsange ndabaruhura Imana idufashe Imana idukomeze tugende dutanga ubugingo ku batabufite reka twongere dusenge Imana twinginge ngo buri muntu wese ahure ahukorera imirimo yawe muri biro yawe muri ofisi yawe niwumva ya magambo ukumva ko hari icyo agukoze ku mutima ukumva hari icyo akwigishije fukama dufatikanye gusenga Imana kandi nawe icyo tugusaba gusa recommendation nimwe gusa dutanga ubugingo ku batabufite urakoze Imana yacu ugize neza munsi mwiza uduhaye wo kuba imbere yawe kugira ngo tubashe gutanga iri jambo ry'Imana turasabye ngo umuntu wese uzumva aya magambo azagira icya mumarira azagira icya mwubakaho nawe azatanga ubugingo kandi utabufite azabashe kuburonga ni mwizina rya Yesu tubisenze amen murakoze.